Live Zen uyu munsi tukaba twagiye mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo aho mbona turi aha twicaye ni mu murenge wa Mukingo akagari ka Ngomero tukaba turi mu mudugudu wa Mukingo bita Nyangoma ikiganiro Live Zen rero cyabagendereye hano aha turi mu byumba ni mu karere ka Nyanza hano turi kumwe n'ababyeyi n'umugabo wubatse turi kumwe n'abana bato cyane reka batangire batwibwira mukecuru amakuru yawe gerageza uvuge cyane kugira ngo abagukurikiye babashe kumva ni neza aha ni meza wewe wakwita nde yitwa ni yibahora sheri wa mugabo uba mwita na sheri wowe ho witwa nde ngiye banyita gakire nyagatare hano bise ubuzima bumeze gute ntabwo ubuzima bwacu ntabwo nta mibereho dufite iri zuba rirashyiraho akaryo n'inzara iratubaga nta kuntu nako rwose nta kuntu tumeze Rachel ati ntabwo tumeze neza hano wowe nawe niko bimeze niko bimeze nuko byifashe uko yabivuze niko biteye dusobanurire abagukiye mu kiganiro 10 tonight bumve neza ubuzima hano mubayeho ubuzima tubayeho ni ubuzima buke cyane nta kuntu tumeze mbega muri make ese mutunzwe n'iki nuwe mwuga mukora hano mu Ngomero no tudukono tubumba tukatwirukanka na kamwe kagura 50 kandi jana gutyo bikagarukira tugusanze hano uri mu bumba inkono ese iyi nkono yawe iri bumba wari kuyihagana hungu nari kuye kure cyane ntabwo ari hafi nari kuye nahagana he wari kuye ni nk'ibirometero bingahe yewe yavuye priya muri kigogo ahantu muri kigogo niho ibumba ryavuye iki ni kigero 10 tonight turagira ngo nzi ko hano tuhagera mu Ngomero batubwiye ko muri bamwe bari bagize izitwa bari za komini nibyo koko nibyo byari bimeze bite tubwire ko byari bimeze byari bimeze neza subye ko twaje kubura mikoro ngo tube twakomeza tubona icyo twambara twaserukana nk'abandi tukaba turi abakene ariko ubu tubonye imyambaro yo kwambara tukaba twaseruka tukajya mu bandi twakomeza ese iriya bari mwari muri moya komine hari icyo yabahaga mu gafaranga ikabinjiriza oya nuko ngo iyo mwajya kubyina mwabyina gubu twarabyinaga tugataha gusa bakanadushuka igihembo ntibakiduhe bakanabashuka igihembo ntibaduhembe tugataha turira tukagenda tukarara ubusa nibyo ubwo se muri birumvikana ko mwahabaga mwataye ingufu mwahatakaje ingufu iyo mwabakaga igihembo babwiraga ngo iki batubwiraga hari nubwo twakinaga bakavuga ngo nimugira mujye ku murenge babahembe twahagira twaraye tugenda bakayatwihisha kandi twabaye aba mbere n'aba kabiri ese wa mugabo we reka tugende ubu ngubu ubona kubyina cya gihe hambere hari hariho icyo bita itoro rya komine ubu ngubu dusiga dufite ubuyobozi bw'akarere ubuyobozi bw'uturere mu Rwanda dufite uturere 30 mubona hagiyeho bare y'akarere bitabasha gufasha umuco nyarwanda cyangwa se n'imbyino ikagumya igasugira byadufasha cyane rwose ugasanga bimeze neza kubera ko bajya banadushyigikira bakadutera inkunga mukatuzamura tukegera hejuru wowe urabyumva utera sheri yewe rero uko mbyumva dukomeje ibyo ngibyo tukabona imfashanyo tukabona n'abaterankunga urumva nanjye byakomeza uremeranywa n'aba babyeyi bavuga bati bigarutse tukajya dutarama tukajya tubyina tukambara imigara kwa kundi urumva byaba ari sawa cyane rwose bikomeye niki usaba abayobozi bashinzwe umuco cyangwa se bashinzwe imyidagaduro mu baturage nk'amwe niki basaba kugira ngo barusheho kuzamura wa muco w'itorero itorero ribyina rwose ubu ngubu ni uko bakomeza bakatujya imbere bakatuyongoza rwose tukaba twakomeza tugashinga itorero bikomeye cyane tukaba twajya tunaseruka ese mukecuru mu itorero wakoraga iki tubwire abaguhugiye muri 10 tonight mu itorero wakoraga iki warabyinaga wari muri korari uririmba wavuzaga ingoma naritozaga baradutozaga twari dufite umutozo dutoza hakaba hari utera imbyino utwungurana ibitekerezo nk'ibitero byiza waba ubizi ukabishyiramo nuko twunguranaga inama mu bikino tukungurana ibitekerezo ariko gira icyo usobanurira abagukurikiye kuri
TV 10 nabaguhukiye mu kigaro tonight wowe wakoraga iki warabyinaga wagomaga mashi nakomaga mu mashi nikiriza dukomeze nk'amashi nk'akarimbo wicizaga gerageza dukomere udukomere mu gato yatwumbe ubu kwicavuga ati koko wa mukecuru ziko bya binabizi twagiye reka tugende no utubwire nk'akarimbo wicizaga ubwo twese turamufasha sibyo Gatkadi. Jamberechi van zemese murakaza, basinci vaire mese murakaza, nokubaso zamese murakaza, basinci vaire mese murakaza, murakaza murisanga. Itorere ingumburwa tuhakiranye ubwuzo rurugwira basinzi bayire mwese murakaza Yes murakoze ku ndirimbo cyane muturirimbiye iki ni cyane tonight reka dusoze ikiganiro tugiranye hano mu ngomero ese nkuko twavuze kare mubona ku ruhande rwanyu sibyo Kurandi kwa nyuhano mudugudu wa Nyankoma ni iki musaba ubuyobozi bubayobora kugira ngo gongere bubasusurutse cyangwa se bwongere butume muterana mutarame cyo twifuza twembe nuko badushigikira bakatwambika ariko tukagaragara nk'abandi ntiduhore mu bwigunge ikindi dusaba nuko batwunganira hamwe nta naho dufite tuba kwibereye aho ngaho gusa nk'inyoni turara mu biti nk'inyoni bakadutera inkunga noneho natwe tukabona aho dutanga abandi niyo kintu tugomba gusaba niryo torero ryacu rikagaragara rigaseruka rikeye ntitujye mu bandi ngo duhe dusubira inyuma ngo duhe tugere turi inkehwe twikeka yaba bambuze icyo nambara yaba simfite icyo nambara icyo nicyo nakwifuza wowe urumva wakwifuza iki aya nibyo rwose natwe tukaba twashaka kubwo kwatera imbere nk'abandi nta kwirirwa tuvuga ngo turagaruka inyuma ahubwo tukazamuka tukajya imbere tukaba twumva ahantu hose twashobora kugera twahagera kubera ko indirimbo turazifite rwose batuzamuye twazamuka nta wacikira amaboko turayafite murakoze cyane mukecuru ese mu bahanzi bo mu Rwanda hari umuhanzi uzira oya nta muhanzi wowe hari uzi Nta muhanzi nyarwanda njye ngira kubera ko njya mwumva nta karadiyo mba mfite hafi yanjye ku buryo yagiye indirimbo yajyamo nkaba namwumva murakoze cyane iki ni kigaro tonight kuri TV 10 Radio 10